Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu turagushimiye nyagasani kuko ari Imana idukunda turagushimiye ku kanya uduhaye akanya k'ingirakamaro ko gutoza abana icyiza ko kwibibutsa ko ikibi gihari kugira ngo bashe kukirinda turagushimiye kubw'abashyitsi waduhaye none rero ubwo waduhurije hamwe nk'umubyeyi umwe ni mucyo twese tuvugiye hamwe tugire tuti Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yugire hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga uduhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo udukize icyago amina nagira ngo nihuta cyane rwose mumfashe ngira ngo twakire abashyitsi bakuru bari hano nagira ngo ari abanyeshuri ari abarimu bari hano mumfashe twakire nyakubaha minisitiri w'uburezi yahaguruka akigera hejuru n'abanyeshuri bakamubona n'ibyishimo kuri twebwe hari abana benshi bababonaga kuri televiziyo gusa none ubu bagize imana barababonye nubwo bitemewe mu kanya ariko nibaza gusohoka yenda bamwe bari buze kubasuhuza byibura bamwe bababone n'icyubahiro turabashimiye cyane rwose mwongere mumfashe twakire meya wa kigali w'umujyi wa kigali yaje nawe aje kwitabira ibi birori murabona ko baduteye icyubahiro gikomeye cyane umuntu ngiye kubwira kubereka nawe ndamubereka ndamushimira cyane ndamushimira kubera yuko iyo ataza kuba ari we bino bintu ntibiba byabaye baradutekereje ubwa mbere twari bitekereje covid izamo nuko ijemo birahagarara dukeka ko byarangiye batwibagiwe nuko ejo bundi mbona baragarutse baratubwiye ati twaragarutse iki twereka rero ko baduhoza ku mutima ikindi kikomeye kuri jyewe ni ukwita ku bana bato y'urubyiruko kubarinda ibyo bakora batabizi mumfashe twakire Secretary General wa RIB ari we Kano Janet Ruhunga hari abandi bashyitsi bahire banyuranye hari na meya wa Gasabo hari abandi bashyitsi banyuranye bari hano rwose mwihangane sinabasha kuvuga mu mazina mwese ari abayobozi b'ingabo ari abo muri polisi n'abo muri RIB mwese musigaye mwahaguruka tukabakirira icyarimwe nyakubaha minisitiri w'uburezi nyakubaha meya w'umujyi wa kigali na nyakubaha secretary general wa RIB ni ibyishimo kuri twebwe nk'ishuri cyane cyane kuba ari mwebwe ariho mwatekereje kugira ngo dutangize kino gikorwa gikomeye cy'igihugu cyo kugira ngo duhangane n'ibiyobyabwenge ukwangiza abana ndetse n'ibyaha byo gucuruza abandi ibiyobyabwenge ibyo byose ni ibintu abana bamwe bumva bakagira ngo ni amateka ariko mu kanya baraza kubona yuko bitakira amateka ari ukuri iki gikorwa kiri mu nshingano n'ubundi z'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kuko inshingano yacu ya mbere ni ugukumira hakaba gutahura noneho no kugenza ibyaha nubwo abantu bumva urwego bakumva ari ukugenza ibyaha gusa ariko icya mbere dukora ni ugukumira ibi rero biri mu rwego rwo gukumira ibyaha cyane cyane ibyaha byiganje mu rubyiruko mwabonye ko twavuze ku byaha bitatu gucuruza abantu ibiyobyabwenge gahunda ubundi twaba dukora mbere y'uko haza kiriya cyorezo cya covid tukaganira n'abana tukabakangurira kumenya ibi byaha kuko abenshi babigwamo kubera ko batabizi cyangwa se bakabikorerwa bagaceceka kubera ko batari bazi ko bibaho bigatuma baceceka bakumva ko ari ikintu cyababayeho kidasanzwe ariko iyo ubimubwiye akamenya ko bibaho akamenya ko bikurikiranwa n'iyo bimubayeho ntabwo agira ryapfunwe
ryo kubivuga cyangwa ngo ababyeyi bambwiye ati iri kirazira nta uvuga ibi nta ni muri urwo rwego ariko nanone no kugira ngo amenye ko bibaho abyirinde kuko atazi ko bibaho biroroshye kugira ngo rwo muri uwo mutego ari biriya byo gucuruza abana nako abantu muri rusange ni ibyaha ubizi uzi uko ababikora babigenza kubyirinda biroroha iyo atabizi rero nibwo bamukurura bamushukisha utuntu cyangwa andi mayeri nk'uko twavuze hariya iyo babimenye rero birushaho kudufasha muri urwo rwego rwo gukumira ariko byanababaho bagihutira kubivuga kugira ngo babikoze bakurikiranwe kuba twaje mu mashuri ntabwo bivanyeho ko n'abandi bazaganirizwa niba mujya mukurikira yaba ku maradiyo yaba kuri za televiziyo ibiganiro bihoraho ahantu hose tubonye uburyo kuko mu mashuri tubona benshi icyarimwe bikatworohera ariko n'ahandi hose tubonye uburyo bwo kuganira n'urubyiruko turabikora hari za club zitandukanye tugenda tuboneraho nk'iyo bateranye tukatanga ubutumwa hano mu mashuri impamvu tuyibanze ni uko ariho tubona umubare munini kandi w'abantu nanone bugarijwe n'ibi byaha nibyo n'ubukangurambaga nabyo bugamije kubereka ko urwego rubereyeho kugira ngo rukumire ibyaha ariko niba binabaye rubigenze uko rero tugenda tuganira nabo birabatinyura kandi kugeza ubu urugero cyangwa imibare iratwereka ko abantu bagenda bikangurirwa turabona abana barega base turabona abana barega abarimu turabona abana barega abayobozi b'amadini mujya mubyumva ibi byose biragaragaza ko abantu ntabwo ari uko aribwo bitangiye ahubwo ni uko abantu batangiye kubona ko ari ikintu gikurikiranwa ari ikintu kivugwa kigahanwa ni ibintu rero bishimishije kandi uko dukomeza ubukangurambaga niko abantu bakomeza bavayo babivuga bigatuma babikora babicikaho urubyiruko icya mbere ni ukubereka nk'uko twabikoze kubereka ingaruka z'ibyaha ku buzima bwabo ariko no ku buzima bw'igihugu ku gihugu kirimo abana basabitswe n'ibiyobyabwenge ntaho cyakwigeza igihugu kirimo urubyiruko rwahuye n'ingaruka zo guhohoterwa bakiri bato cyangwa gucuruzwa ntaho cyagana nibyo twasubiragamo ahangaha ko disipurine babigisha mu rugo mu mashuri ikure kubagenga ku buryo birinda irari rituma abakora ibyaha bashobora kubageraho bakabibakorera amazina yanjye nitwa Ella Ineza niga mu mwaka wa gatandatu nkaba niga math physics na computer science so tukaba twabonye privilege yuko baje kutuganiriza bagiye tubwira ibintu binyuranye bidufasha bimwe twari tuzi n'ibindi tutari tuzi ariko hagatene ntabwo ari twinshi twize n'abayobozi n'abantu bahari bakuru babashije kubonaho ubumenyi kubera ko ibintu bagiye batwigisha ntabwo biraho twe twenyine ndi kumva ibintu byadufashije cyane isomo navanyemo ni uko icya mbere ngomba gutanga amaraporo gutanga ripoti ku bantu wenda nshobora kuba nabonye bafite bashobora kuba bahohoteye abana batubwiye amanimero twajya duhamagara kugira ngo twifashishe ikindi kintu nizemo ni uko ngomba no kubyigisha abandi batoya kuri njyewe bakamenya ko nabo bagomba kugenda babakoshaza ko ku buryo nyine batajya bashukwa n'ibintu social media tubwiye social media batweretse n'amatemanyaje menshi twabashije kubyigiraho amazina yanjye ni Igiraneza Divin Jonathan nkaba niga mu mwaka wa gatandatu MCB cyangwa imibare ubutabire n'ibinyabuzima muri kino kigo cya Saint Ignace ku byo tumaze kwiga njye na bagenzi banjye ariko ku giti cyanjye nizeye ibintu byinshi cyane ibintu navuga yuko byamfashije namenye yuko nk'uko abanyarwanda bajya bakunda kuvuga ngo ibyera byose si amata bishatse kuvuga yuko umuntu wese ugaragara yuko agufitiye ibyiza cyangwa ari kugusekera ntabwo ari uko buri gihe aba akwifuriza ineza rero byatumye ngira ubushishozi ntekereza kabiri mbere yo kubanza kuganiriza umuntu no kwemera ibyo angiye kumbwira kugira ngo nzirinde wenda kugurishwa mu mahanga nanone nzirinde gufata ibiyobyabwenge icyo mfatanyamukuru nanone no kwirinda guhohotera umuntu kubera nawe ni ikiremwamuntu cyane cyane bagenzi bacu abiga nko mu bigo bya boarding abo wenda nibo baba bafite ikibazo cy'uko batamenya cyane amakuru arimo hano ariko nzababwira yuko bagomba kuba maso abenshi muri bo abagenzi mfite abenshi inshuti zanjye biga mu mwaka wa gatandatu no hanze y'amashuri atari hano gusa nzababwira yuko bagomba kuba maso cyane cyane
urubyiruko reka mvuge twebwe tujye kurangiza twa dushaka byinshi dushaka kugera kuri ibintu vuba vuba dushaka akazi dushaka kubabakire n'ibindi bintu nzabwira yuko tugomba gufata umwanya wo gutekereza mbere yo guhitamo ikintu ubwo nzababwira yuko bagomba kuba maso batagomba kumva buri muntu wese uzabashuka bajye mu bintu byo kushaka akazi and then bajya hanze bagasanga yuko ibyo bifuzaga ibyo bari bategereje mu byukuri bitandukanye n'ibyo babemereye ubwo nicyo nibwo butumwanya mukuru nzababwira no kuba maso abantu ku bantu baganiriza no gutekereza kabiri mbere yo gufata indi ntera y'ubuzima twagize amahirwe kino gihugu gifasha cyane cyane mu bintu byanye ni na psychological setting y'umuntu mu mutwe byagara abajyanama bajyaga baza hano sinzi nabigiye ari mu gihugu baza begera abanyeshuri bababaza SK mufite iki kibazo mushaka kutugana no kutubwira kugira ngo tubafashemo ubwo icyo ni intera ya kabiri kubahuza n'abajyanama indi ntera ya gatatu nanone ni kuba transparent ku bayobozi bakuru niba nzi yuko ari umuntu nubwo yaba ari inshuti yanjye ariko nzi yuko ari mu cyaha ntago namuhishira ntago ari indangagaciro mfite nk'umunyarwanda ngo bakumugeza ku buyobozi bw'ibanze ubuyobozi bubishinzwe and then akabihanirwa cyangwa se bakanamufasha uburyo burenze ubwo njye namufasha mu burezi igikorwa icyo kivuze ngira ngo nk'uko mwabibonye abana bahura n'irihohoterwa haba gusambanywa ibiyobyabwenge icuruzwa ry'abantu usanga byibasiye abana bari muri iki kigero cy'imyaka hagati ya 13 na 17 kandi imyaka yo kuba bari mu ishuri ikindi nuko iyo wagiye muri ibyo bikorwa n'ubundi intego zo kwiga ziba zatakaye ntabwo umwana yabasha kwiga ndetse abenshi banarivamo akaba rero ari igikorwa cy'ingenzi cyane cyo ubukangurambaga kugira ngo abana basobanukirwe kugira ngo ugwe muri ibyo byaha bigenda gute binyura mu zihe nzira ndetse no kuba hatanzwe ingero bituma bibafasha kubyirinda kuko buri ibyiza no gukumira kuko iyo cyaha cyamaze kuba umwana aba yamaze kwangirika n'ubundi amahirwe yo kwiga akaba yahatakariye ni igikorwa cy'ingenzi rero cyane ku burezi ingamba ya mbere no gukumira ni ubu bukangurambaga kuko niyo mpamvu nyamukuru y'iki gikorwa ubukangurambaga icya mbere na mbere kumenya ko bihari ariko nanone igikomeye cyane kumenya uko bitangira n'uko byirindwa kuko nicyo cy'ingenzi ariko noneho no mu gihe byabaye kuko nyine nk'uko twabibonye birahari mu mashuri yacu biragaragara birasaba rero ingamba zihariye arizo zo gukumira ariko noneho babandi bagizweho ingaruka nabyo niki bafashwa kugira ngo babisohokemo cyane cyane ko nk'ubuhamya twabonye hari uwabigiyemo ariko wabisohotsemo bivuze ngo birashoboka ntiduterereye ahubwo tugafatanya twese nk'inzego nk'uko mubibona urumva kuko bagiye mu biruhuko ntibyakomeza uyu munsi wari umunsi wo gutangira ariko gahunda uko iteye nibagaruka mu mashuri n'ubundi buzakomeza cyane cyane ko dushaka yuko n'aya matsinda izo twita clubs mu mashuri zo kurwanya ibiyobyabwenge n'ibibyaha bibishamikiyeho byose byakomezwa ndetse bigahabwa imbaraga biratangiye kugira ngo dutange ubwo butumwa bagiye no mu biruhuko kuko nyine bagiye guhura n'abandi babagusha muri ibyo byaha kurushaho ariko noneho nibagaruka bizahabwa ingufu kurushaho icya mbere ni ukwirinda abo babashuka kuko bimwe twabibonye basanzwe bazi ko biriho ariko hari n'igihe babifata nk'aho ari imikino bakamenya ko biriho koko bakamenya ingaruka zabyo turabasaba rero kugenda bitwararitse uyu ni umwanya wo kuruhuka ntabwo ari umwanya wo kwangiza ubuzima bwabo cyane cyane tunashimira RIB ko yaduhaye uru rubuga tugafatanya kugira ngo dutange n'ubu butumwa twizera ko buri bugere kuri benshi bashoboka noneho bakazatugarukira ari bazima kuko hageze n'abahura nabyo muri iyi minsi ni ukuvuga ngo bashobora no kubura amahirwe yo kugaruka mu ishuri